Muraho, ikaze ku ijoro rito family show mu biganiro byacu mumaze kumenyera by'umuryango by'uburere bw'abana, ibiganiro by'urubyiruko, aho tuganira ku iterambere ry'urubyiruko, tuganira ibiparu, utuntu n'utundi, byose tugamije ko imiryango yacu irushaho kuba myiza, ariyo twita ijoro rito. Ni Dudu, ku bashyashya kuri channel yacu. Kandi dukomeje kubashimira uburyo mudahwema kudushyigikira, uburyo mukunda ibiganiro byacu, abadukurikiranye hirya no hino ku isi, muri Canada, mu Bubiligi, muri Suède, mu bihugu byinshi cyane, Bujumbura, na benshi cyane hano mu Rwanda. Ni ukuri Imana ijye ibaha umugisha mu kudutera inkunga. Iyo urebye ibiganiro byacu ukabisangiza abandi bikagera ku bantu benshi, tuba tugeze ku ntego yacu yo kwigisha umuryango, ku ntego yacu yo gutanga ibyo dufite, tukabasha kugera ku ntego yo gufasha umuryango kuko turabikunda cyane. Uyu munsi rero ntago naje na ntonje kuganira ikiganiro cy'umuryango, ndashaka kuganiriza abajene. Murabizi kugira ngo umuntu agere ku rugo, agere ku muryango mwiza, bitangirira mu gutegura. Mu kwitegura, ese witegura gute kuzashaka kuzubaka urugo? Mu kurambagizanya muzi ko mubabashije kureba ibiganiro byacu, byatambutse, hari byinshi twabakoreye bijyanye no kurambagizanya. Ese ni gute umuntu ategura urugo rwe, ni gute umuntu ategura umukobwa bazashakana, ni gute umuntu yitegura amenye umuhungu bazashakana? Uyu munsi rero ndashaka kubaganiriza ku biganiro, n'ikiganiro kirimo ibintu nakwita ibintu mpuruza. Ibintu mpuruza bikwereka ko umuhungu muri mu rukundo nta hantu muzagerana, donc nta gahunda ihamye afite. Ngo ni ukuvuga ngo cyane cyane by'umwihariko kirareba abakobwa, ariko nawe uri umuhungu ufite mushiki wawe wakimusangiza, cyangwa se nawe wakumva utu tuntu ukatumuganiriza. Rega muri ubu buzima ni byiza guhora twiga, hari iyo ukomeza wiga nawe umenya byinshi, kandi noneho iyo ugize umugisha ukabona uburyo ibisangiza abandi ubabereye umugisha. So ntatinze rero, ibi bimenyetso nubibona ku muntu mukundana, ku muhungu muri gukundana uyu munsi, ntuzashidikanye gutekereza ko kureba donc ntuzashidikanye kumva ko uwo muhungu rwose nta hantu muzagerana. Hari ubundi muri rusange, iyo umuntu afite umuhungu bakundana ubushuti, uba wumva nyine uba wumva biryoshye. Kugira umuhungu w'inshuti ni ikintu kimwe, ariko kugira umukunzi wa nyawe uri serie cyangwa uri serious cyangwa se uri committed mu bintu by'urukundo, ni ibintu biba bitandukanye. Ni ikindi aho bitandukaniye ni uko umuhungu w'inshuti yawe usanzwe nyine aba ari inshuti bisanzwe, ariko iyo ari umuntu mufitanye gahunda muganira ibintu bizatuma nyine mugera ahantu mugera. Ni ukuvuga ngo iyo umenye ibi bimenyetso ngiye kubaha nabateguriye, bigufasha kumenya ubwoko bwa relasiyo urimo. Byanaba ngombwa ukanabivamo hakiri kare kugira ngo bizakurinde kubabara nyuma yaho wumva ko wataye umwanya. So ni byiza rero kumenya ibimenyetso, ubyiteho, ubirebe, ukore analyse y'urukundo ufite, cyangwa se y'abandi y'undi muntu muziranye wumva wanagira inama, niwumva hari ikintu wamubwiraho cyamufasha, cyangwa ubona hari ibyo ubona biri mpuruza, ntubyirengagize. Kuko iyo wamaze kumenya, bavuga ngo ibuye ryagaragaye ntiriba rigize gute, niba rikishe isuka. Akantu ka mbere ntiriwe ntinda ni ukuvuga ngo uwo muntu mukundana iyo adafite gahunda yirinda ko muvuga kuri ejo hanyu hazaza. Aba ari wa muhungu muvugana iby'uwo munsi, nuwiha kuzana ibintu by'ejo hanyu hazaza, kuzana ingingo zijyanye n'ibyo bintu, azazana izindi ngingo, mbese yirinde ko mubiganiraho. Ubundi umuntu ugukunda kandi ufite gahunda byanze bikunze, aba afite amatsiko yo kumenya ese urinde kumenya, mbese aba yumva afite amatsiko yo kumenya ngo ese ejo hazaza hanyu hameze gute, yumva afite amatsiko yo kumenya ngo ese nimugera, niba mwa mutakiri mu buzima bwo kuvuga ngo ngewe ntaha iwacu wataha iwabo bizaba bimeze gute. Aba ari wa muntu byanze bikunze aba abifiteho amatsiko. Ariko iyo ari wa muntu rero udafite gahunda, niyo wibeshye ukazana izo gahunda, umva arakwevita cyangwa akakwavoidinga, arakujijisha cyane cyane nyine ubwo urumva nawe uhita ubumva nyine ko ari umuntu utarafata icyemezo ko nawe ataramenya ejo hanyu hazaza uko hazaba hamwe, cyangwa se nta n'ubwo wagukunda, cyangwa se aba afite n'undi muntu ari kubagereranya. Iwacu njyewe na Vijiye tukimenyana, ibintu bya mbere twakoraga twari ukuganira, twabiganiragaho tukaganira kuva tukimenyana. Akambwira uwo ari we, akambwira ibyo akunda, akambwira ati ngewe rero ndi umuntu ukunda
ndumukonservateri umukonservateri nyine wa muntu ukunda ibintu by'umuco yigeze kuba turi kumwe nambaye agapira gaciye ko mukamukonda uti niko twabwitaga icyo gihe arambwira ngo ngende umukonservateri ndamubwira ngiye ntabwo ariko meza ariko akakubaza se ukunda abana ukamubwira uti ngiye nkunda abana se nubwo ibyo wenda biza kuri etapi maze kuba avansi cyangwa se mu gihe bumaranye igiheho ariko byanze bikunze hari ibintu muganira ukumva ko murigize gute muri mu murongo umwe nta kujijishanya icya kabiri mu bimenyetso mpuruza ni uko uwo muntu atazigera aguhamagara azaba ari wa muntu wirinda kuguhamagara ugasanga nta kuvugisha abakunzi muri rusange bavugana bihagije bavugana kenshi reka nivuga ngo bihagije kuko bihagije biterwa n'abantu ariko nawe urabireba ukavuga se umuhungu ushobora kwirirwa umunsi umwe ataguhamagaye iminsi ibiri kirirwa ataguhamagaye itatu ataguhamagaye nibyo koko twese tugira ubuzima buri bizi tugira ubuzima go bize no kuvuga ubuzima kuba ukipe kuba ufite ibindi bintu ukora kuba uri mu kazi nibyo koko ubwo ushobora kugira akazi kenshi ushobora kuba uri umuyobozi aho uri ushobora kuba ufite ibintu byinshi ukora ariko ikintu bita communication kuganira kuvugana mu rukundo ni ngombwa umuntu ashobora no kuba yatageze abona umwanya wo guhamagara ariko nk'uko umuntu akagarukira aka SMS ati sebiteshi ese niba urana umwanya wo guhamagara no mu gitondo nta nakuvugisha na nimugoroba nta kuvugisha hari igihe umuhungu amara n'iminsi itatu cyangwa ine kumbura ahubwo ngo ushanga unabuze umwanya noneho hari ahandi hantu bikurikira ko biteye impungenge ni igihe uzamubwira ati sesheri kuki utigeze umuhamagara kuki uje utamuhamagaye akagutuka ubundi denature abahungu ni abantu iyo akiri kugutereta nugira umuhungu gutereta ukajya ubona gukanga aho urakubwira nabi umva igihe wenda umubwiye uti ibingibi ntibyajya akahita akwereka ko kuba mutavuganye ari ibintu bisanzwe kuba atigeze aguhamagara cyangwa se akakwereka ko yagize akazi kenshi bikaba rimwe kabiri umva uzabibare urebe uko byagenda kose umuntu ugukunda washaka kumenya kumva akajwi kawe nubona ataguhamagara ngo yagize akazi kenshi mugikundana hanyuma se ubwo nimumara kugera mu rugo rwanyu ubwo bizagenda gutera niba nta kominikasiyo ihari uyu munsi mugikundana akiguharaye nimara kugera mu rugo bizaba bimeze gute n'akazi kawe twebwe buriya navije tugikundana twari dufite n'amahirwe noneho hariho tukiri abasherikwa hariho za telefoni za Rwandatel mu gitondo yabyukaga kamamagara ninjoro tukavugana kugira nka saa sita z'ijoro nabaga nzi ko ntagomba kurara ntavuganye nawe nabaga nzi ko ngomba kubyuka tuvugana hari igihe ari wankanguraga inshuro nyinshi nawe wahamagaraga burya akenshi umudamu atangira guhinga umukobwa atangira guhinga si ubwo ryari umva byayizi mwihangane mwabakobwa mwe wumve ko umugabo agomba kugukunda akaguha umwanya akaguhamagara akakwitaho mu gihe kandi nyine nawe utamwitufiye ngo uhore umutesha umutwe bimuha naho umwanya wo gukunda ariko iyo umutesheje umutwe ugahora ari wowe ukora pa ya mbere buri gihe ari wo umuhamagara ari wo umushakisha umva iyo ibyo nabona bivamo so rero communication ni ngombwa ku bantu igihe idahari umenye ko ari aka uhita umenya ko harimo babyita guta agatara k'umutuku icya kabiri aba ari umuntu icya gatatu aba ari umuntu ugira amabanga adashaka ko hari ikintu na kimwe umenya cye cyangwa se nawe nta kintu ashaka kumenya cyawe nibyo koko umuntu wese agira ubwigenge ibanga rye ariko agira ubwigenge akagira ibanga rye ariko ibyo iyo bikabije haba harimo ikitagenda iyo muri mu rukundo ruri seriye hari ibintu umuhungu azakubwira hari ibintu azakenera ko muganira urugero azakenera ko muganira uko yakuze ntabwo azaguhisha ukuntu yakuze ntabwo azaguhisha amakuru ajyanye n'umuryango azakubwira aho akomoka azakubwira abo bavuka n'uko ni bangahe azakubwira ibyo akunda azakubwira ibintu bimubabaza cyangwa se ibyamubabaje ntabwo azaguhisha ikintu cyamubabaje kuko umuntu ashobora kuza yarakaye cyangwa yababaye ukabona babaye icyo sheri akwihorera umva uwo muntu uguhisha amabanga gutyo kugeza kuri urwo rwego ujye umwitondera azakubwira ibyo akora ibyo akora azakubwira ubuzima bwe muri rusange ntabwo azigera ubona mbese ntabwo uzajya umurira ngo ubone ari umuntu ufite utuntu aguhisha kubera ko azaba agufata nk'umuntu n'ubundi mugiye gusangira mu minsi iri imbere atangiye kubiguhisha rero ubu nonaha mva haba harimo impamvu abafite wenda undi muntu abakompara cyangwa se atanagukunda atarakugiraho gahunda njyewe tugihura na Virgile twaganira ibintu byose bijyanye n'aho aho nkomoka harushaho kumumenya nkamugenda ndushaho kumenya kandi nawe akarushaho kumenya uko tugenda tuganira mbese nta bintu by'amabanga aho akora ibyo akora ibintu byose nk'uko nguko noneho ikintu cya kane mu bimenyetso mpuruza bizakwereka uwo muhungu mudafitanye gahunda azaba ari wa muntu na rimwe utajya yifuza kugira ikintu yigomwa kubera wowe wa muntu mbese
mbese nta kintu ashobora kwigoma kubera ntashobora kugira sacrifice nimwe agukorera niba wenda tuvuge tuvuge n'urugero umuntu ugukunda by'ukuri aba yumva agomba kwigoma hari ibintu agomba kwigoma niba ari buhure n'abashuti be niba wenda ari bugire ahantu wenda ari bujye kureba match azemera ihare kubera wenda wowe bitewe n'impamvu of course ntago ngiye kubuza kukubwira ngo mubuze gukunda ibintu bye byo kuba yagira ibintu akunda ariko hari ibintu azigoma hari igihe ushobora kuba ufite nka gahunda y'iwanyu ukabaragiza ikintu yigomba kuri wa ariko mudashobora gukora sacrifice nimwe uwo muntu uzamutinya kuba ari umuntu ugutega amatwi kandi akakumva ku buryo ashobora no kuba no kuva mu bye agaha agaciro ibyawe kuba atareka telefoni igihe muri kumwe ukabona ari busy akaba ari wa muntu wundi igihe muri kumwe niba wenda hari ibindi bintu yashaka wenda ko muvugana byamara kurangira ukabona agiye gute kuri telefoni urumva no kureka telefoni niba uri kumwe n'umukunzi wawe nabyo ni ikintu kumekinga sacrifice ni ugukora ni ukwigomwa wigomwe telefone kugira ngo uganire n'umuntu rega buriya urukundo utuntu turwubaka n'utuntu duto duto kuba adashobora kuguherekeza mu kintu kimwe iki wahaye agaciro tuvuge n'urugero niba tuvuge wenda ukavuga uti niba wenda hari nk'abantu wenda bo muri famiye wenda muri ugiye guhura niba wenda wagize ibyago akaba adashobora kwiga umwanga gutabare kuba adashobora kwihanganira kureka kujya wenda aho muri football n'urugero kubera wenda ngo ari birthday yawe ukavuga ati uyu munsi ni birthday ya sheri wanjye ndi bwigome kujya futu nubwo nyikunda kujya kureba futu ariko njye muri anniversary y'umugore wanjye kuba yashaka umwanya ngo wenda gufashe kugira nko ku nzozi zawe izo arizo zose ibintu bishobora guteza imbere ntaba ashobora kwigomwa umwanya ngo awuguhe kugira ngo agufashe ikintu gishobora gutuma nawe ugera ku nzozi zawe agufashe kuba yaguhindura ubuzima nk'uko nababwiraga nyine urukundo nk'uko dusakirifise duto duto tugenda dukora kugira ngo tugire ahantu tugera ikindi kintu azaba ari wa muntu utagenda rimwe ashaka kumenya inshuti zawe cyangwa se ngo nawe yifuze ko wamenya inshuti ze cyangwa se umuryango we mbese ukabona ni ibintu atajya agaciro ni wa muntu nyine ushaka ko muganira ibintu byo hejuru gusa biri superficiel inshuti zawe ntakeneye kuzimenya ize nta nubwo ashaka no kuzikupurezanta hari wenda byashoboka ko mumaranye igihe gito cyane aho birumvikana ntabwo mwari mwagize igihe cyo kujya mu muryango we ariko byibura nawe ugenda ubibona uburyo agenda akwereka inshuti ze noneho ushobora no gusanga ufate nk'urugero mumaranye amezi wenda atandatu umwaka se ariko nturahura na rimwe n'inshuti ze ubwo umuntu uzambwira ngo muri mu rukundo ruzagira ahantu rubageza cyangwa ahubwo muri kwikinira iby'abana nturamenya abavandimwe be nturumva navuga ngo wenda afite wenda nabyifuze wenda ubura umwanya ra uzuba umuntu uzambwira ngo ari ahantu muzagera muri kwikinira tu umenye ko hari ibintu ari kugukinga niba adashaka ko muhura n'inshuti ze hari ikintu ari kugukinga ikindi ni umuntu utazagira ikintu na kimwe ubona nyine ashaka gushyira mu rukundo rwanyu sibyo ni ukuvuga ngo ni umuntu udashaka kugira ikintu nabwo gute kugira ikintu atanga muri mbese kimuvaho ngo kize muri relasiyo yawe ni wa muntu tuvuge n'urugero udashaka kwigoma n'ikintu na kimwe wenda akaguhe kado nyine ahangaha niwe babwire ngo kera bijire tukimenyana ntabwo yari azi gutanga kado narabimusabye ariko igihe nabimubwiye ntabwo ko si wowe narabibabwiye mu kiganiro twigeze gukora ukuntu nanjye nabanje kumuha kado nabigiremo n'umumama w'inshuti yanjye ujya kugira inshuti nziza ni byiza nka si umuntu utajya umuha kado ibintu byose ubona yirebaho kuko arankunda ndangije ndabimuganiriza ndavuga ko si wowe habe n'agakado n'agato ariko ahantu igihe nabimubwiriye umva yatangiye kabisa gushyiramo imbaraga mu rukundo rwacu ukabona ko nawe ashishikajwe n'uko urukundo rwacu rugira ahantu ruva n'aho rugera ni ukuvuga ngo ikintu yifuza kuzanamo mu rukundo ikintu yifuza hari uko kukubwira ati dusohoke hari uko kukubwira ati ujya kubona ukuntu akuzaniye agakado mbese ukabona ari umuntu ushaka ko urukundo rugira mbese rugira ahantu rugera ariko iyo nta gahunda afite nta kintu na kimwe we atekereza kijyanye no sinavuga gute kijyanye no kuvuga urabona iyo uri kubaka inzu ukora investment uzagura amatafari uzagura imicanga uzagura urasiza ukora iki mbese ariko umuntu udafite gahunda mbese wakubaka inzu utabanje utaguze amatafari utaguze ibintu byose ariko nyine umuntu udafite gahunda ntabyo ugura nyine urabyihura nta investment na nkeya ukora ibintu byose ubireka bigakomeza biri flat nta hantu bivana n'aho bigera
bigakomeza bimeze gutyo nyine ugasanga umukobwa n'uhora akora investment umukobwa n'uhora atekereza gutanga amakadoni n'uhora atekereza utuntu dushya kugira ngo urukundo rumere neza n'uhora yiga ese niki twakora kugira ngo urukundo rumere neza niba utekereza gusohoka niba utekereza ikintu nk'icyo ibintu nk'ibyo ngibyo aha ikindi cya karindwi mbona kiri numva n'abakobwa benshi cyane tugaragara muri iki gihe banafiteho impungenge rwose ni wa muhungu uzaba yishakira kumwikorera sex gusa azakubona nyine nk'umuntu nyine wo kwiryamanira nawe wo muhure muryamane n'umumara kuryamana ahita agira gute hari couple nzi bakundana umukobwa akundaga umuhungu cyane yaramukundaga ariko bya bindi byari byarananiye kumwivanamo afite ibyo bimenyetso byose ndi kubabwira bigaragaza ko biri negatif ko atari umuntu ufite gahunda ariko umukobwa akajya yensista agakomeza agapushinga yajyaga tubwira ndabyibuka ngo uwo muhungu iyo yajyaga kumusura yagendaga bagakora sex bamara gukora sex umukobwa agatagenda akicara akareba televiziyo akajya mu mupira cyangwa se akajya kureba ibintu akunda ntiyongere kumuvugisha agataha gutyo ntanamuherekeze umva nta sacrifice nimwe yakoze ntagize gute bwakongera agasubirayo bikaba gutyo akaba ari ikintu bahuriyeho ariko of course abakubwira ko agukunda yamubwira ko amukunda na nyuma yaho bakoze ubukwe ariko ubu ngubu turi kuvugana baradivorushije kandi bamaze kubyara abana babiri kandi uwo mukobwa yagiye muri iyo relation abibona yayigiyemo ibyo bimenyetso byose yarabibonaga ko umuhungu wibana nicyo kintu cyabahuzaga gusa bahuriraga kuri ibyo bintu bamara kubihuriraho umuhungu agahita yigira muri televiziyo akiregera mu mupira ntanamuherekeze akijyana so niba ubona icyo kimenyetso gihari aricyo kintu hari abakobwa benshi tujya tuganira akubwira ati iyo umuhungu muri iki gihe aragutereta wajya kubona ukuntu amushakira ko muryamana gusa wabyanga ukabona bivuyemo burya reka kenshi niyo umuhungu mwangiye ubundi normal umuhungu mwangiye ko mukora sex yagombye kubikubahira umuhungu wangira ko mukora sex agahita yumva ko mugomba gutandukana umva ntabwo uriya muhungu aba ari serious nta relation iri serious aba afite yanihanganira akanahaguma mugakomeza mugakundana kubera ko nyine hari ikindi kintu ari guprojeta mu rukundo rwanyu hagakubonamo nk'umukobwa wo gusambanya uyu munsi mukahaguma mukagira urukundo rufite fondasiyo ntakurebe ngo yumve ko niba byanze se agahita kureka uzaba ugize amahirwe agiye uzaba ugize amahirwe ko n'ubundi uwo nguwo munageze no mu rugo yajya no guca inyuma ntabwo yaba agukunda ntabwo yaba agukunda ikintu cya munani abazaba ari wa muntu usanga ahora gushyiraho amakosa igihe cyose agahora gushyiraho amahora wisobanura uhora usaba imbabazi ku buryo uba umeze nk'umuntu wicariye amagi mbese ugahora umera nk'ugiye kwicara amagi cyangwa kugendera ku magi ugahora nk'umuntu ugiye ugendera ku magi kugira ngo udakoma rutendere kubera iki kubera ko ahora akurenganya ahora agushakaho amafuti ahora agushaka wamubwira uti ese sheri ko byagenze gutya na gutya agatakubwira siweso byagenze gutya siweso wakoze gutya wera tuvuge n'urugero mwari mufitanye gahunda yo guhura ugatindaho gatoya ikibazo kikavuka intambara ikavuka umuntu ashobora kwihangana ngo nuko watinze iminota 20 cyangwa 10 intambara ikabyuvuka ugasanga ugiye kwisobanura usaba imbabazi niba yaguhamagaye akakubura intambara ikarota akagutuka ukazajya gusaba imbabazi kugira ngo wongere gusubirana niba hari icyo mwavuze azashaka ko ureba ko ukibuka ku buryo uhora niba hari ikintu mwigeze kuvuga hari icyo mwavuze azaba ashaka nyine ahora kugerageza kugira ngo arebe ko icyo kintu mwavuze ukibuka ku buryo uhora umeze nk'uri mu kibazo ugahora wisobanura so niba ufite umuhungu umeze gutyo sheri wanjye nta shuti ufite nta mugabo ufite nta future husband ufite ufite nyine umutipe nyine wo gukundana nawe wenda murasohokana wenda ariko nta gahunda umuntu uhora utuma uhora wisobanura nta gahunda mushobora kugeraho noneho rero ikindi cya cyenda kizakureba ko ari uwo muntu n'ubundi bitarimo ntazigera na rimwe agufuhira hari igihe ubona umuhungu atagufuhira ukavuga ngo buriya uriya muhungu utamfuhira arankunda mpa amahoro ehe gusa wowe wakunda umuntu ntumufuhire kweri ukumva icya mbere cyo umuhungu ugufuhira abona kubonamo nyine nka diyama aba akubonamo umuntu w'agaciro aba akubonamo umukobwa w'agaciro aba afite ishusho yawe yubatse mu maso ye rero kumva hagakozwa nk'uko hari umuntu wamugutwara cyangwa kuba yahangayikwa no kuba yakubura bigaragaza ko nyine hari agaciro hari agufata nyine nka zahabu mu biganza bye rero kimwe mu bimenyetso bikwereka ko kuba atagufuhira akajya kureka ukaba uri ntakubaze ahantu uri nta wenda yaba yanaguketseho n'iki wenda waba wenda
washatse ari n'igihe ushobora no kubikora kugira ngo urebe ko wenda ashobora ukabona ntafu umva nta gahunda uwo ngubo aba agufiteho ko umuntu ugufiteho gahunda nyine nk'uko twabivuze hejuru abashaka kumenya amakuru yawe abashaka kumenya what were you up to n'iki wari urimo se hari n'igihe nyine ubwo nyine tutatu navuga kuri ako kantu igihe uzabona ufite umuntu ugufuhira ntuzagire umuntu urwango ujya koze hariho gufuha nyine kumeze nk'uburwayi ariko iyo atari uburwayi ari mu rugero aba biba ari byiza rero iyo atagufuhira na gato ukabona n'umuntu rwose agufata nk'uko afata indesi umukobwa w'umuturanyi cyangwa se umukobwa bigana mba ntuzambwire ngo uri mu rukundo adashobora kwibaza na gatoya ntabwo muzamukunda nawe uri kubyumva umuntu utagufuhira aba afitemo ikintu aba afite undi muntu akugereranya cyangwa se yaramaze nta gahunda bagufiteho aha icya cumi ari nacyo cyane ni wa muntu muzaba muri kumwe ukumva ntabwo wumva ari wowe ntabwo wumva ushaka kuba wowe urashaka kuba uwundi muntu ndetse ukaba uri kumwe nawe ariko ukumva ushaka kuba uwundi muntu kugira ngo umwemeze urabizi neza ko adashaka urukundo rwanyu ariko ntushaka kubyemera akaba niyo mpamvu rimwe na rimwe uhora wibaza ibibazo ese wa mugani uyu muhungu arankunda ugahora uri muri dilema ugahora wibaza ese uyu muhungu arankunda ugahora wibaza ibyo bibazo nawe ubwawe ukicara ukumva ntabwo uri shuwa noneho bigatuma igihe uri kumwe nawe ntabwo wumva nyine ukumva nyine ushaka kuba uwundi muntu mbese ukava muri mu gishishwa cyawe ushaka kuba uwundi muntu kugira ngo urebe ko wafitinga mu muntu ashaka umva aho ngaho waratembesheje umubare rwose nkore shetani mbese nta kintu uba ufite ntabwo uba uri muri relasiyo ahubwo uba uri wa muntu nyine wiciwe n'agahinda ahubwo ukomeza wirengagiza ngo rero muri rusange ibi bintu byose mbabwiye uko ari icumi ni ibintu iyo uri muri relasiyo itameze neza uhura nabyo byanze bikunze ariko abakobwa tugira akantu ko kwanga kwemera ukuri ugakomeza urwana uvuga utazagera ahangaha ahundi azagera aho ngaho anyemere nako nkamubwiza ukuri ntabwo nabonye ntabwo umukobwa ashobora gutuma ndeka no kuvuga umukobwa ntabwo bijya bibaho ko umuntu ashobora guforosa urukundo iyo umuntu atagushaka yaba kuba afite undi muntu wenda abagereranya yaba kuba atakwiyumvamo ari uguhatiriza umva niba aramuka munabanye wenda kubera wahatirije hari abajya biteresha amada bakabatera mu mada kugira ngo babatware babagire abagore umva uzababara wicuze ko hari ibintu byinshi cyane uzaba waragiye wirengagiza ibimenyetso mpuruza muri ibingibi nkubwiye ni ibimenyetso mpuruza uzaba waragiye ubibona byanze bikunze urabibona ahubwo ugafunga amaso ukajya wumva ko bizashira ko ntabwo bishira niba ubona bino bintu rero umva mu gitondo ubivemo ibyo bintu ikintu cya mbere uzakora kugira ngo ubivemo uzakupe kominikasiyo niyo kizakwereka ko uwo muntu mutari kumwe gukupa kominikasiyo ni ikuye niba wajya kumuforosa kumuhamagara igihe ataguhamagaye niba wajya guforosa gushaka kumenya umuryango we atabishaka atabigeze afata uwo mwanya ngo abikuke abikore wowe uzabyihorere wihorere kumuhamagara umutesha umutwe wihorere kumwandikira wihorere gushaka kwigira uwo utari ube wowe wige kuba wowe wikunde take your time wikunde ube umukobwa uri confident ukunde uwo uri we wiyubake wiyumve nk'uko umukobwa ufite icyizere wigirire icyizere niba ari umuhungu wawe imana yaguteganyirije azizana noneho azakora eforu nubona akoze opositi y'ibi bintu nkubwiye akora eforu atangira guhamagare ahangaho uzabona kumwe mu murongo umwe ariko nubona n'ukopa ku kominikasiyo ukabona nawe nyine nawe akamereka uzamenya nyine ko ibi bimenyetso byari byo hari igihe wagira amahirwe kuko buriya n'abagabo igitsina gabo gikunda umugore bakunda nyine ibintu bahantinze bakunda ibintu bakoreshejemo imbaraga hari igihe ushobora kugira amahirwe wowe kubera wamenye ubwenge ukabona ntabirimo neza ugakupa kominikasiyo noneho ukabona we ahise aza kubera ko ubwo nyine bizamusaba gukoresha eforu ariko ubwo mvuga ngo uzaba ugize shansi ariko ikintu nkubwiye niba ufite bino bimenyetso wabibonye ko bino bimenyetso biri mu bintu muri relasiyo yawe nushaka kubivema uyu munsi kuko nta kintu uzageraho urwo rugo niba munabana uzasufura niba munagumana uzakomeza musufura kandi nta kintu muzageraho wakubize cyane kuba wakurikiye iki kiganiro
ndabizi byanze bikunze hari ikintu umva cyakumariye kuko ndabizi ko kino kiganiro ni cyiza nagiteguye nakitondeye ni cyiza ndabizi ko hari ikintu cyamariye cyane cyane abakobwa ushobora rwo no kuba utari umukobwa uri umudamu ariko ufite nk'umuntu wawe witegura umujene ushobora gukundana uri mu gihe cyo kurambagiza ukimwoherereze kimwoherereze arebe ibimenyetso muruza niba nta hantu ahuriye nabyo muri relation ye biramugirira akamaro ubundi bwo naho utaha niba utarakora subscribe please do niba wumva hari abandi bantu umva cyabafasha ndabizi ntabwo ndi kubwiriza kugisangiza abantu kuko ikiganiro ni cyiza turabakunda cyane mukomeze mudushyigikire naho utaha bye